Biri kuvugwa ko ngo Mvetura ishobora kuba imaze gukora mu ibaba rya kajugujugu. Si ubwo kajugujugu bayikora mu ibaba cyangwa cyane. ikora ku muhoro. Nk'uyu yanditse ati Irija la cite minière de Rubaya vient de passer sous contrôle di M23 il y a 34 minutes. Iyo message yanditse saa sita na 57 avuga ko nyine yashize iyo minota 34 iyo Rubaya iri sous contrôle M23 ati muri mareta kagara kagara ni muri mamurefu sana na kwa kamashangwe na domine kule izile maeneo zote na kamato na nyingine muri mabareta kanani ya ndahimbwa ile nani yoruguru nani kule yuru ndahimbwa njoo kwenye wanapenda wakamate jua kontrole kaso ko katiru na shene de gaza ayo iko atake kuko ashobora kubagumura ibyo twita kuongoza mugomo. Eh, niye murabona tugiye he? Ngo ni kufanya nini? Kufa. Oya ngo kuongoza nini? Mugomo, kuongoza mugomo. Mugomo. Eh, ni nko koshya abandi cyangwa se kubashyiramo umwuka mubi. Ataka ni ngombwa kuko batatatse nabo baterwa. Ariko baba bagomba gusiga na force zihagije ahantu bafite cyane cyane aho bafitiye akamaro. Niba hari ahantu wenda hari umusozi runaka uriho intwaro zabo niba hari ahantu hashobora kuvuka ikibuga cy'indege hariya muri Kongo nabonye ikibuga cy'indege bushobora gukugakoresha umuganda ukagishyiraho yego byanze bikunze buriya birahari niba hari ahantu hari umujyi ukomeye cyane cyane urimo na radio aho ngaho bagomba kuhasiga forces zikomeye kuko hari ingero nyinshi z'ukuntu twajyaga turwana tukirukira imbere hakaba baduteye baturutse inyuma nakubwiye nkigera hano yuko umukongomani nabo ba FDL na wazalendo n'abandi bambara teni imbere hari imyenda ya gisivili ibintu byakomera akajugunya hari yakigendera niko bimeze bagarinda kumusibiye ubu no kuvuga ngo abangaba ukurikije uko ari kuvuga nawe mukanya arajya mu population buko mu panique ne yeye atakuwa mu population wenyewe urabona ari gutanga raporo ku ka WhatsApp yakabaye afite icyombo wenda byanashize. Byiza nanone nshuti bakunzi ba Bwiza TV reka nongere mbasuhuze kandi mbahe ikaze muri iki kiganiro kibagezaho amakuru agezweho ibyo mubona nka updates cyangwa se nyine ukubabwira uko ibintu byifashe muri aka kanya tuje kubabwira uko byifashe hirya no hino mu isi ndetse no mu Rwanda naho ni mu isi byinshi nitwa Shadrack Niyonsenga nkaba ndi kumwe na Rutagengwa Viateur Rutagengwa umeze ute ndaho kereka byabihe byahindaguritse bigenda bitu bizana umuntu ubwo bigripe abantu basigaye birirwa batetse ibyatsi nawe nuko se gripe bwajemo no buriho buraza upfa kutanya nduze ariko wenda kri weekend irasiga bugize ndagenda nange nahe nawe uteka ibyatsi okay harabo naci nasanze umugabo atetse ibyatsi ye ngira ngo ni inzara yateye ariko ni inzara yanateye ariko ntago bya byajya ku rwo rwego so tugiye rero kubwira abantu amakuru ari kuvugwa muri ano masaha muri ayo makuru tugiye kubabwira harimo ko muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo intambara ikomeje ndetse iri gufata intera isumbye iyindi ubu biri kuvugwa ko ngo Mvetura ishobora kuba imaze gukora mu ibaba rya kajugujugu si ubwo kajugujugu bayikora mu ibaba cyangwa ikora ku muhoro byitwa amababa nabyo na ya za propera hari igihe uyirasa ugahongora ibaba rimwe ngo bahongoye n'ubundi rimwe ntabwo bayishoboye ubwo yageze amahirwe gusa iyo yageze amahirwe ukamuhusha agenda ubutagaruka reka ahita avuga ati sinjye wubonye mpapa ngo ikozemo mu ibaba ngo bijyanye amakuru uko ndi kuyabona ngo nibijyanye n'uko nyine itafite misile ziyanura indege zabugenewe kajugujugu ifite antimizayiro burya se zose zirazigira yego ni nayo mpamvu za mig
hari igihe babanza kajugujugu ikazi proteje MiG MiG igaca hirya yayo kuko iyo giye kurasa mizayiro anti mizayiro yo muri kajugujugu hiti inokingish irayishiririza MiG hari yabwo arambyo ni yihe bwa budege nka skoyi ni MiG skoyi bana yo ni MiG yego so nago zigira anti mizayiro ntayo Non, kajugujugu iyiprotekite antimizayiro yo ntabwo moteri yayo ikorana na mizayiro kandi wanambiye yuko iyo barashe ngo buri indege ngo isasu ntago rihusha ngo rirayikurikira muri yari misile bayoje ndakubwiye ko mizayiro iyo yafashe tageti iragenda iyo itarafata tageti ntaho ijya ntabwo risohoka ekada irayikurikira rikata ikata ariko ubwo tageti nibisohotse mpaka bihwanye yewe kugenda hiti kubita moteri ukadegeka kitu cyangwa ariko ubwo ihuye n'igitisi ubwo nabwo yabihombye bisa iro iragikwepa ngo biragikwepa ntabwo yarasa igiti ntabwo bishoboka nuko yatinde igihe kuko harimo igiti ntabwo yatageti yabifashe kandi biba mu gari mu masegonda make cyane. Iyo ako kadege rero bagahanuye uragenda ugasanga kashiririye n'umupilote wa rukarimo ashiririye ameza atyo yumugaye. Ni kuko ni fwa twageze aho ari utwo mwashiririje se. Acyo papa bwinshi twari dufite abahungu bari bazi gutungayo cyane. Ubugeje kure. Ugasanga yashiriranye nako. Ubwo rero M23 icyabaye bayirashishije za mbunda zikoreshwa amasasu manini bakubita ibaba rero irakomeza iragenda yabo bisobanura komeza iragenda niko bivugwa nubwo bitaye bya confirm 100% ariko ngo yakozemo yagerageje kugakora bibwe bayihaye gasopo ariko ntibinakuraho ko nubundi turacyari nyine ku bakuru ari kuvugwa hakuriye ntibikuraho ko amajwi dufite tugiye no kwashyiraho mu kanya akirimo kumvikanisha abaza rendo bari kutabaza bari kuvuga yuko kabisa uduce dutandukanye mu Ventura ikomeje kutwigarurira byatangiye kuva ku mugoroba ubuce nka ngungu kagano rubaya ubwo buce bwose abantu ngo bari babufitemo ibirindiro cyane ngo nabafa aba FDLR yego ubu rero bose barimo kurira ndiyo mpamvu turi kujya tubibona cyane cyane uko biri kuza nyine biri no mu Kinyarwanda ni wazarendo ya FDLR erega impamvu FDLR ivugwa cyane hariya nuko nayo nta yandi mahitamo kandi none irimo muri commanding irabyumva cyane burya hari amaherezo izindi ngabo zizagira nk'abarundi umvise ko hari abafunzwe banze kujyayo bagera muri 26 ariko si buriya bintu ubundi barabyemererwa umusirikare bakamuhereza mu mishoni akanga yariya ni mishoni ya hehe wibashinyagurira ni mishoni ni ukujya gupfa agapinga akanga kurenga umupaka hari ibyo mwambwiraga kandi dufite umwe noneho tugiye kurira indege ngo tugende ahimba ikinyoma tujya kugwa ahimba ikinyoma ngo afite igisekuru cy'ibwami ngo kandi sekuru zazizavuze yuko nta muntu wabuzagwe mahanga aranga pe aranga baramusiga bamudiproyinga mu bindi none nabo barundi nabo bamaze kumenya yuko bene wabo bashiriyeyo erega buriya iyo tubivuga twebwe tuba ari amakuru dukura hariya ariko bo babona amakuru ya buri munsi uretse ko noneho ngo bababaye amatelefone biraza kujya bibagora noneho nta telefone bafite they can't bambura abandi abarundi ubwo nyine nuko batangaga amakuru ku mafamiye yabo nyine bakababwira uko bifashe abo rero bageze ku mupaka batashwe da nyine icyo nakubazaga biremerwa cyangwa abarimo n'ibikabyo kuko nano makuru yashyiriwe n'uzo kuko umusirikare yaragiye muri mission arabyanga kandi mwarambwiye yuko afandi yavuze wowe uri ndiyo bwana ugakora niyo mpamvu nabo nyine babyanze barangiza bagafungwa bafungiye ahantu batazwi batemerewe no gusurwa n'imiryango yabo bari muri hari mbi nyine no kwicwa bakwicwa ariko noneho baba baravuze bati reka twebwe tugume hamwe bari kumwe n'imbonerakure tugume hamwe kuko niba dutatanya baragenda bica umwe
bibabiri rayiki ko bantu kandi ubwo icyo gihe bakora ku buryo umwe muri abatagera habandi basirikare bari kuko ashobora kubagumura ibyo twita kongoza mugomo niye murabona tugiye he ngo ni kufanya nini kufa oya ngo kongoza nini mugomo kongoza mugomo mugomo ni nko koshya abandi cyangwa se kubashyiramo umwuka mubi ubwo rero bigeraho umusirikare akavuga tumva aho kugira ngo jyewe nyende M23 inturitse nshwanyuje mpfe reka nemere barapfuye ba generali ba major reka nemere fu generali nawe yamubonye generali de brigade majoro koloneli ariko biba ari ikibazo jyewe aho u Rwanda rugeze ntago nzi ko rwapfa gupfusha koloneli kuko natwe twajyaga tugira aba ofisiye bijandika ariko bigeraho bosi umugaba mukuru w'ikirenga aza gutanga itegeka yuko batazajya bijandika ngo bagere ku frontline ke frontline no mujye mu commandinga muri inyuma yego babashyizemo sharing se ko none hari ndo mbona iyo nimbi ariko kame mu sharing koloneli yakabaye afite indaki ikomeye hari inyuma itinze n'ibiti bya naho ngombwa bakanayibetona ubundi indake iyo wayicukuye ikurikije amabwiriza ukayitindisha ibiti bikomeye ukarundaho itaka cyane niyo yabakatirusha ntabwo yayibomora niyo yanayibomora fragment zakugeraho zarangije gucika intege ku buryo zitaguhitana ubwo bo rero wabona umugani w'ibituruka kuba ntazo bafite wabona indake batabizi ari igisirikare kitazi iby'indake kibaho buri kugeza ubu simbizi ariko batazi infantry cyane hari igihe baba batanabize iby'indake nk'abanyangura ntabwo bajyaga bacukura indake kwari ukusheringa gusa ubundi mugahondana batsindwa bakawizdrawinga bakwisubira n'ubu ngo baragabanye ngo abanya South Africa bafashe izo ndege ubwo bishoboke ko nuko ni mu bivuga n'ubundi indege bakoresheje mu ibaba ngo n'ubundi ni yabo abona ngo abanya Tanzania nibo bari kuri sharing yokohereza ibyo byo noneho kuri infantry hari kujyaho ntuza wazarendo na FRDC n'abarundi na FDR abarundi rero abo nibo bazashe niyo mpamvu bashira bahisemo na kucyifutirije batayikora Abarundi nibo bantu barijandika cyane aha. Buri FDL nayo yarashize rega, yarashize ntabwo nuko nta makuru yayo. Nuko iyo tumaze kuyimenyera. Hari umuntu uza wayo Meki buri ndaza kumubwira mugaruke wo mu ruvugiro. Yahoza amubwira izina ariko ndariyibagirwa, yambwiraga ko ngo ari we bagize noneho umuyobozi w'ama operation muri Masisi. Uwa FDL. Ntabwo mbyibutse sha. Inkuru kuki ntayinzanye kwere. Ariko mekaraza kubigarukaho araza kubigarukaho ariko ngo FDL baracyahari donc nicyo nakubwira kuri iyo ngingo ko haba bohara barahari barahari gusa nuko uko bangana n'ubushobozi bafite nibyo bikoresho wenda bahawe na leta ya Congo icyo nemera icyo nuko ntacyo bikanganyeho ku Rwanda ntacyo byatwara u Rwanda reka noneho kugira ngo twinjire neza mu kiganiro tubanze kuko nyine tuje gutanga update gatubanze tubumvishe iza update z'ababaza rendo uko bari kwiruka n'icyo bari kwiruka bavuga hanyuma nitumara kumvisha izi audio duhite twinjira muri ano makuru tuyavuga gatoya dusoza update nta nubwo ziba zigomba gutinda wa mbere aragira ati hapa situation un peu précaire parce que nimesha atake face yote chaine deja hapa moto iko ngwika ndata jitene kanyangohe rushashi na babambu nabo kora shuka purke aparama se objectif zabo isfola balale nyanzala wabyumvise ne tunaaminia FARDC to hapo wanaaminia FARDC umva koloneli bari umva koloneli ngo bategereje ni kinyarwanda kigendera reka mbakumvishe neza ngo abakoloneli bategereje ni birimo ibivanga ba FARDC kuko ba koloneli ugara basenzira bako hapa nibizi bako hapa na bengine chesh labye rugara nibizi mais entre autres la population de Katsiro est en train de se vider en tout cas je ba bombe ziko na skika na hapa ku za lantour sinon vraiment garde contact peut-être kama hotupasi tutakuwa tushafanya mouvement pour aller attendre la situation au niveau de Nyanzale merci
inyanza rero ari kuvuga hano hepfo noneho ho agiye kukubwira ukuntu rwose uwo yiteye ne mine mu ventru kuri numuza rero nonaje uze wumva ukuntu akubwiye ko yatashwe bane la situation iko très précaire kuva akatsiru enemy anatake fasiote bamwe abakora pita pale rukiri bashakwerekeza gatovu abandi bakute mushene bena pita buhambira bakora kuya. Déjà, les bengine benye bari toka kabizo déjà à l'immédiat où je vous parle mushabao ed e sous otage de M23 abako na avance vers ruin pour que bapasure bangiye pale ku muri mareta kagara kagara ni muri mamurefu sane na kwa kamashangwe na domine kule izile maeneo zote na kamato na nyingine muri mabareta kanani ya ndahimbwa ile nani nani kule yuru ndahimbwa njo kwenye wanapenda wakamate juwa kontrole kaso ko katiru na shene de gaza ayo hiko atake deja alimedia kuku wengine force natoka kichange mekua na wakumbu na wengine wako kumigulu wako nashuka mkirima mbarabara purke baendeleshe batoke kunivu ya chumba mbapasure pale tuba maantre kanyangwe na kivumu sino les informations kuna zipata dekote. On ne sait pas s'il y a quelque chose à faire parce que force nyiko na kuya umu katiru kabisa hatuna espoir kusema tuta kuko resistance meme si wabyumvise hatuna espoir na kizere cyuko dushobora kuza ku resisting ku resista kuza kwihagarara batatswe impande n'impande kandi noneho nubwo bavuga ngo batatswe Juventus ayikubwira ko ariyo yatatswe. Wabyumvise? Ariko ejo ngena beke twaravuze tuti Juventus bibeshye kuri no ngingo na yiha. Yego nyine yo. Juventus urabona yitataka. None uwo nguwo ni deja ni nkaho yagakoresheje Manipak. Nkaho yagakoresheje Manipak atanga raporo. Iyo raporo ari kuyiha umukuriye. Ari kumutakambira ati rwose cyakora ari kuvugisha ukuri. Ari kuvugisha ukuri. Ati batwatatse impande zose. Ntabwo twizeye ko turi buresist. Reka ta. Dutegereje ba colonel yabavuze abo ni bagenzi be bavuga na amazina y'ikinyarwanda yubikanirwa na FDR nibo baba bafitiye icyizere hari ni kuko ni nkaho ari gusaba ramforo ari gusaba umusada wa FDR ngo kuvuga ngo FDR yaje ariko yaheze mu nzira yananiwe kuhagera akatumusoze Basude wenye bako hapa wako ngufu sana, lakini ya force ni ya mingi sana. Rema hapa tuko mpaniki, la populasyo komansa se vide veri nyanzani. Ukuna itajira mokano kwa populasyo, yari kumubyukure la duvuze. Tuko mpaniki. Tuko mpaniki. Ni mpaniki. Emuti ose atake, toke se antre lakse bambu. Juba ba ingie muti na pale somikivu. Vous comprenez que wakati mshawa wiko tombe, deja ni ruined, na mashango, na ile koti tako iko afebli, na wapa shine de gazela kubako na atake, na munivo ya nani andata, antre mweso jiten, na kukuko atake preske, ase enemia isha pandisha ako maelema za mingi preske bata yote nye, itapasura barabara yote. Batayose ha aravuga biriya ngo iko mutombe uretse ko nyine navangavanga ibirime ubwo mutombe nahafashwe nafa yuko mutombe ubwo yageze mu maboko ya yaguye mu ibyari byo byose abazi tuduce muratuzi ibi ururimi ari kuvanga ari igiswahili igifaransa n'ikinyarwanda ntago twabasha kubisobanura pe ngo tubicangura ariko birumvikana birumvikana uduce twafashwe M23 aratuvuze n'uduce M23 yateye turumvikana ahubwo wenda kungingo imwe gato ya vyate kugira ngo umusirikare nk'uyu avuga ati tuko mu panique warukavuze wana Jesse wakuwa mu panique wanaweza fanya chochote sasa iyo wageze watangiye gupanika nawe mwishuri uko wapanikagura bize iyo panikaga waratsindwaga ariko iyo warelaxingaga ukumva yuko ibintu byose bishoboka waratsindaga noneho sasa mu gisirikare iyo wapanitse bwo washyushye umutwe upfushinga ukanahunga
kuko gupanika no kuvuga ese na advance ngenerekeza he ese ko bari aha ndakora iki ukabura umwanzuro iyo panike iba mu gisirikare iyo gihe rero iyo panitse uracanganyikirwa unkuremo imyenda mumeze nambare yego nyine eh kandi rero nakubwiye nkigera hano yuko umukongomani nabo ba FDLR na wazarindo nabandi bambara teni imbere hari imyenda ya gisivile ibintu byakomera akajugunya hari yakigendera niko bimeze bagarinda kumusibiye ubu no kuvuga ngo abanga bakurikije uko ari kuvuga nawe mukanya arajya mu population population buko mu panique ne ye atakuwa mu population wenyewe urabona ari gutanga raporo ku ka WhatsApp yakabaye afite icyombo wenda byanashize cyangwa baratinya yuko yakivugiraho bakakikuru M23 icyo monitoring kandi ibyo birashoboka nta kuntu yabaho ita monitoring ibyombo iyi system ya M23 wayo reka hari ibazo bibiri ndi bukubaze kimwe naye navuze ko nke kubaza mu gitondo bivuze muri isanzure ugaba kibutse babonye isanzure barakibutse niba atakibukana bwo ndaza kukisubiramo ariko kimwe nkubaza ibi ari kuyivugaho byuko ngo ishobora kuba izanye M23 nyine batayo yose birashoboka birashoboka ko batayo yose ya gaba igitero cyane amakoya atandatu imwe gaciyo indi gaciyo noneho gakubitira icyarimwe yego batayo yose ahubwo niyo ya deployinzwe uyu munsi niyigezweho iyo ngiye igomba kurwana ejo hazarwana indi n'ejo hazarwana indi kandi bijya biba ngombwa yuko neshatu zihagurukira icyarimwe kuri Ventura nk'umutwe se bivugwa ko kwanze byinumvikana bona byumvise wabyumva nyine ni nyeshyamba batafite abasirikare benshi n'izindi position nyinshi n'agace bafite ko bivugwa ko ari agace kanini ubundo kujyaho dusesengura inkuru y'uyu mugabo ataba tubeshye we niyo bintu bikabitabona batayo igaba igitera ahantu hamwe urumva baratu batubwira ahantu yumve turifite ko hari uturwanda kugeza uducifite ututerateranyije urwanda rwaba rero toye yego akutko duce ko tugomba gucungirwa umutekano ariko kandi racyafite n'inchingano zo kubohora utundi duce natwo ari twutwo ngutu uyu mugabo ari waravuga bari kugenda bageramo narakubwire yuko hari n'indi nkuru ivuga ko rubayango nayo bashobora kuba noneho bayirimo yego nubwo nyine biba bitari bya official kuko official twe tuyemera ruko tubonye biturutse kwa Kanyuka cyangwa kwa Wiringoma cyangwa kwa Bisimwa ariko hano abandi bantu nka batanga makuru nk'uyu yanditse ati irija la cité minière de Rubaya vient de passer sous contrôle d'M23 il y a 34 minutes iyo message yanditse saa 6:57 bavuga ko nyine yashize iyo minota 34 iyo Rubaya iri sous contrôle M23 ati les éléments qui viennent de déstabiliser cette cité sont venus de la ferme de Kishusha du général Gahizi et d'Arakare minière de SMB de honorable Mwanga Chuchu. La situation s'est compliquée depuis le Congo. Nous voyons une situation irushijeho kuba mbi ariko gasoza avuga ngo Rukongo vaincra. Azoza nyine n'ubundi nabyo ni message stiva kuri ba. Noneho ikibazo cyawe cyambazaga ngo hari izi attaques izi attaques zihari bari kuvuga hakaba zitutekereze mu bintu turifite yes hakaba naho bafite bagomba gukavaringa biba biri manageable noneho ibyo nimbyo kwataka ni ngombwa kuko batatatse nabo baterwa ariko baba bagomba gusiga na force zihagije ahantu bafite cyane cyane aho bafitiye akamaro niba hari ahantu wenda hari umusozi runaka uriho intwaro zabo niba hari ahantu hashobora kuvuka ikibuga cy'indege hariya muri Kongo nabonye ikibuga cy'indege bushobora gukugakoresha umuganda ukagishyiraho yego byanze bikunze buriya birahari niba hari ahantu hari umujyi ukomeye cyane cyane urimo na radio aho ngaho bagomba kuhasiga forces zikomeye kuko hari ingero nyinshi z'ukuntu twajyaga turwana tukirukira imbere hakaba baduteye baturutse inyuma cyangwa se na leta ikaba yakoresha za kajugujugu nk'izo ngizo wavugaga bakamena y'ingabo abaparakomanda bakamena ingabo hahandi mwavuye biba bisaba gukora patrouille z'amanywa nijoro hato na hato yego none ahantu rero harutu Rwanda y'imwe turifite irahamanaging ite irimo no gukora abasirikare bayo urabazi
uzibanganiye ntabwo mbaza n'abaturage bose kwanza ahubwo ndabamenye n'abaturage bose bavumva logique yayo nubwo nyine babatoje defense civile kwicungira umutekano nabo bwao yego ahubwo nabaze mbona mvuza abaturage ndibuka nabaze mbona inkuru yindi nayo turi muri update nayo sinayivaho ivuga ko ngo yumvire turwa ishobora kubiri gusoresha yego umusoro w'indenga kamere muduce ikontorora ni inkuru ya SOS Media Burundi biraterwa n'ubivuga burya nta na hamwe umusoro ujya muto neza abacuruzi abinabo ntibahora barira ngo umusoro urahanitse ariko bo bari kuvuga ko aho bitereye ikibazo ngo wazamutse kandi twe mu venture ishyireho ubuyobozi muri neza ntikeneye amafaranga no kugura ibikoresho uretse ko nayo itanabyemera ndamaze donc ngo mu venture yo ntiyabyemeye uko inkuru iteye ni inkuru irimo na controversies menshi kuko iyo SOS Media yabivuze ariko bageze kuvuga ngo mu venture irabihakana ibadushiriramo icyo mu venture ibyo si gitangaza cyane ko ntabwira ashyiraho abadepute ngo batore umushinga w'itegeko rigena imusoro yego baracyasoresha nyine bakurikije uko babibona kugira ngo babone n'icyo bakeneye oya natwe tugisoza urugamba rwose hari abatarumvaga bumvise ikintu kitwa Rwanda Revenue icyo gihe bavugaga yuko ngo ni ikintu giturutse Uganda hari n'umuntu wigeze kwitumbukiza ahimba indirimbo isa naho ivuguruza Rwanda Revenue ndamwibuka ayiririmba hariya hafi ya stade ariko icyo gihe ngira ngo baramufunze yari yavuze ngo Rwanda ruvemo utoroke aho ko Rwanda Revenue Authority ndarabye ndirimba ngo Rwanda ruvemo utoroke ntabwo yari yishimiye imisoro utoroke noneho sasa nabandi nabo baracyashaka amafaranga ariko noneho mu Rwanda hagiye haza inteko zigena amategeko agenga umusoro kandi n'ubu ngubu abacuruzi baba bakivuga ngo imisoro ni myinshi yabuze IBM n'ibiki ubundi abantu baba bumva bacuruza bimirira nibyo so urugi ukomeza rero ku kibazo cyanjye uri kunsubiza niba ibyo bintu ibasha kubimanaginga ariko warugeze kumbwira uti uza abasirikare ifite uko bangana kugeza ubu nta mubare tuzi kandi nge nakubwiye yuko byanze bikunze bashobora kuba bana training noneho na bya bihumbi ijana babazanyeho wowe ubona nta birenze hariya ngo Sadek izanye ibihumbi ijana ubwo ni hari ngo nuko bafite gahunda yo gukoresha operasi izakora ibihumbi ijana kereka birwanye Congo yose hari n'abari Kinshasa ubwo bazabundi Kinshasa buri nakwigoma buriya nta bihumbi ijana biriyo by'abasirikare ubaze cyakora ububira okay FDR reka nyibarire muri bitanu iyo yo abavayo ubwo mperuka mutobo batubwiraga ko bari hagati y'ibihumbi 208 y'ibihumbi 205 n'ibihumbi 208 FDR ubwo batreninze abandi wenda ubu babana baheranye iyo ngiyo bamaze kuzuza imyaka 18 na 20 ubu nabo barategereza kugeraho bari mu ishyamba 18 barayitegereza ntabwo bayitegereza na 12 abafite imbunda ayifite afite agakoresho abafite imbunda ariko nta shuri ntiyize habe namba ni nayo mpamvu iyo batahutse twebwe iyo tubagejeje mu tobo tubanza kubigisha amezi atandatu hari nawo tubaje kwigisha gusoma no kwandika ukumva umuntu ngo ni koronera ariko nawo akajya mu mare bawiga gusoma no kwandika mu tobo ni rimwe mu masomo hari kwigisha akaginga yego akaginga gahetsa kandi se okay noneho nkeka yuko wa mugani nkuko bivuga FRDC ndabambari bayo ibihumbi ijana bya wa mugani byaba birimo noneho Sadeka nayo igiye kumenamo ibindi bihumbi ijana nta kajagari bazaba bameze nk'intozi reka nkubwire ukuntu kurwana n'abantu badafite organisation biryoha twigeze turwana muri Angola hirya y'ikigo cy'umujyi wa Makara de Zombo yavuze ko buri musirikare wese w'icyo gihugu yerekeza aho ngaho noneho baje nta formule nta single file formation nta extended ntaki ubona abanyanyagiye nk'intozi gusa narebaga imbere ku musozi nkabona abantu baranyuranamo nk'intozi gusa ndugu yangu abahungu bacu
icyo giye katiyusha yacu yari yaragize ikibazo tugira amahirwe ko mu masaha 10 bamaze kugenga umututu umwe gusa ikompleya katiyusha ryanciye imbere ariho ryerekeza turambiye nuri ya murongo yego no bararo imwe gusa wanu bararo imwe gusa nkuko imikori guteretsa n'imbere muri bararo 12 habasha gukora barara imwe gusa katiyusha yancaga hejuru iyi guca hejuru ijya guhiga umwanzi wawe ubawumva biryohe ariko nukabona izi gusa n'uzaza kwa kundi barizagaragaza nk'intozi yagendaga gatikura bakihinda yajya hano bakongera bakihinda kwa kundi nakubwiye katiyusha uze ko batohereza ntabwo bari babizi byarinze birangira twamenye amakuru yuko yakubitaga gakubita majoro yakubitaga gakubita koloneli yakubitaga gakubita babonye yuko ibarembeje baranyanyagira nk'intozi kwa kundi zidateza no gusubira ku murongo wazo baramenengana baragenda tubakinagira ni birometre 120 habura nka 80 ngo tugere i Rwanda tubona guproteja dufungira aho ngaho kuko n'ubundi twashakaga ikibuga cy'indege ngo dutahe ariko noneho ninshaka njye mvuga yuko inkotanyi zigize ku Rwanda n'igihugu cya Angola Je suis un peu plus de temps. Aduye mu 23 kuko azo ushigikiye mu Venturo cyane wajye uhagarara hagati kuri umunyamakuru oya abanyamakuru burya natwe tugira amaranga mutima noneho ku munyamakuru no musirikare byo ntibyako kuki ushigikiye mu Venturo nuko iri kurwanya genocide urakoze cyane igisubizo kiranyuze ngiye ntago mbabwira icyo nshyigikiye ariko nanjye ndahamya yuko umunyamakuru agira amarangamutima ubwo namwe yanjye muyashake muraza kuyabona barayabonye so tugiye rero ku yindi nkuru muri Amerika izindi twaziciyeho reka tuyikoze hano hepfo gato muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika iyo ngingo wari ukomoza imwe mu bintu yo kurwanya jenoside Leta Zunze Ubumwe za Amerika nazo zirimo umudepite wamaganye igisa ntabwo yahise abikonfirima ariko yamaganye igisa na jenoside kiri gukorerwa ba nyamuke muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo uyu mudepite yitwa André Carlson akaba rero yamuritse umwanzuro w'amagana ubugizi bwa nabi bukorerwa abatutsi b'abanyekongo n'abanyamurenge bo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakaba babibakorera babita abanyarwanda yagarutse ku kuba imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu itandukanye nayo yaragiye ivuga kuri iki kintu ari kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigasa nkaho zicecetse zikaruma zihuhaho anone waraho yazikomeye mu ivi niko ariko ndi bubivuga aravuga ati dufite inyungu muri kiriya gihugu ariko ntibikwiye ko dukomeza guceceka mu gihe hari ikibazo kimeze gutya urabona bishobora kuza kugira umusaruro bitanga se bikabrikinga silent ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuko kuri mihuhaho byo yavuze cyangwa kuba batajya babivugaho twabyemeza kuko iyo bagiye kuvuga bahamagara Tshisekedi bagahita bahamagara n'u Rwanda rw'amagara n'umutruwa nibyo bavuga bakasaba CCRFL ariko ntibavuge kuri koze y'intambara bigatuma intambara itarangira uyu mudepute Carlson sinzi uze gushakisha urebe niba ari umwe mu bademokrate cyangwa se abarepublikain ndaza kubikurebera nibwo twamenya niba ijambo rye riri buze ku influence byibura leta yose ya Amerika yabagira ijambo vyate muri nteko ishinga amategeko ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko nta apfa kuba ari umudepite gusa umwanditsi yabyanditse neza avuga yuko ari kwamagana igisa na genocide kuko ntabwo iremezwa na UN yego ubu rero depite Carlson donc mu magambo yiwe yagize ati abantu bahunga urugomo bava muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni bamwe mu mpunzi nyinshi zibarirwa muri Indiana iyo ni imwe muri leta ziri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ati rero Amerika ifite inyungu muri kariya karere ariko kandi dufite inshingano zo guhagurukira guhangana n'ihonyorwa ry'uburenganzira bwa muntu igihe cyose
naho bibaye hose nkomeje rero guhangayikishwa nuko ibintu byifashe muri Republika ya Demokarasi ya Kongo kandi bikaba bititaweho n'amahanga uko bikwiye kubera ko ibikorwa by'urugomo bikomeje kwiyongera ati ndahamagarira abo dukorana bose kwifatanya nanjye muri uyu mwanzuro kandi abakoze ibyaha bakabibazwa gusa niba yabivuze haba kuri rwa rubuga cyangwa se nahandi ni raporo yasohoye raporo ubwo bitangazamakuru byo muri Amerika byose byayibyukiyeho nibyo noneho bigatuma ikibazo cya 2023 cyumvikana noneho urabona bishobora kugira ikindi byongeraho yego kandi kuba yabyise nge ndavuga ko yabyise neza mugari ntago ari kubyita genocide nubwo abo muri M23 bo bayita red genocide nuko ari bo beraho bazi biba ariko kubitaremezwa na UN ni igisana genocide ikindi kuba ibingibi impande zombi ziri anaxio ziri mu bikorwa kuba zose zitumvikana kukiri kuba nabwo biratuma kikiri igisana genocide kuko leta ya Republika ya Demokarasi ya Kongo irabyita ko ari invasion ngo mu Rwanda rwayiteye mu gihe ako bintu byabo birahansetsa president Kagaburi bakavuga ko hari igihe yabajije Tshisekedi imbona mubona ati abantu bari muri M23 na abakongomani ndati yego absolutely musubije ngo na absolutely ahinduka nka mugenzi we w'i Burundi umukanya twavugaga barundi yuko banze bigaragambije banze kujya ku Rwanda none we Burundi yahindutse hese kandi none se ntiyari yasinye ko red tabara abakuru bihugu basinye imyanzuro irwanya imitwe yose itari ya Kongo iri ku butaka bwa Kongo harimo na red tabara noneho bukeye ahita ahindura ati red tabara bari i Kigali bafite ibiri i Kigali bahabwa amafaranga bigishwa kwica bakaza bakanabikora kandi noneho nyuma yabo bakuru b'ibihugu hagiye n'abakuru b'ingabo ku buryo chef d'état major w'ingabo z'u Burundi yasinye ku mpapuro n'abasirikare bamwungirije bagera muri batandatu ukuntu rero Red tabara yaje kugorombyora ikaze Kigali. Ni gutyo nyine ubibyoronyise. Kuno yaje kugorombyora ikaze Kigali. Bazatera nyine inama noneho uriya mu president avuga ati byarahindutse naribeshyaga bari mu Rwanda. Yego. Ibyari byo byose guhinduka kwaba ariko bifite n'inyungu nyine zibishye inyuma ariko nko kuri Tshisekedi ntabwo ndabona inyungu afite mu kutashaka ko igihugu cye kizamo amahoro. Buriya afite n'izenyungu. Ni ngenga bitekereza. No kuneshwa na FDLR niyo ikora biriya byose afite abajyanama baba FDLR baba koloneli ku rwego rwo hejuru nibo bamwumvisha uburyo bagomba gukomereza hamwe gukora genocide nago rero bizapfa koroha umugana atarakuramo FDLR nago bizoroha kuko FDLR niba ari yo boss anakwambia nawe ukafanya ubundi ya president wa Kongo ari we wese nuzajyaho mu gihe azakomeza guha intebe uriya mutwe wa FDLR ntabwo amahoro azahinda hariye kuko nubwo M23 yahagarika imirwano cyangwa se kanahava byose ni handi FDLR izongera yubure gahunda yo kwica kuko iyo wagira ngo niba baraturi ninzwe bararimwe na shitani kugira ngo bisubireho ijambo kwica bibave mu byaranyobeye kwica gusa kwica umututsi yego kumva yuko umututsi ari uwo kwicwa nicyo kibazo ubundi kibari mu mutwe kumva yuko umuntu barebye bakavuga ngo izuru barebye bakavuga ngo indeshyo barebye bakavuga niyo mpamvu rero M23 noneho hakuna kurudi inyuma wewe uko member lakini mimi sio member lakini nahangarika unatuhangaria kine wenda bazaye ibiganiro itarudi nyuma binaweze kandi ndibo ntabwo nabyemera uribo kuko nibyo bakoze mbere byarapfuye n'ese kutaribo baragiyemo bazabyemera byate wamenya n'ese ngende narakubwiye ngo nubwo uvuga ngo ibiganiro ntiwabyemera
of course bakeneye ko abaturage babo nitse no duce babarizwamo tubona amahoro n'umutekano ariko barapfa nabo rero niba bapfira mu ntambara nabo bakeneye ikintu cyabakura mu ntambara bariya nabo ni ubutwarisha abari gupfa nabo bari gupfa nk'intware reka weho ukuntu ukunda intambara nubwo ngubwo rwose uba wagerageje kubuzashyikira izagushyikira ibuye none ziyo perezida avuga ngo azatera ibisasi Kigali azabitera rebe tunamukaribisha sindi kubwo wambiye kwambu siwezuri kumukaribisha nisi tafi vita lakini noneho twimuke reka rero tujye tuve muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo tugaruke hano mu Rwanda kandi tugenda twegereza ku musozo hano mu Rwanda hari inkuru ebyiri cyangwa nk'eshatu tuza kuvugaho tugahita twegereza ku musozo ya mbere iravuga ko urukiko rw'urukiko mbese n'urwisumbuye wongeye gusubika ku nshuro ya gatatu urubanza rwa Kazungu Denis ushinjwa kwica abantu n'ibyaha ashinjwa birimo ibyo ubwicanyi nyine yagiye kwa Kazungu se hari umuntu utamuzi ubona ibyo kumusobanura amaze kumumenyekana ariko abamwibagiwe ndareka muvuge amaze kumenyekana hari n'abagiye banga izina rya Kazungu bitwaga ba Kazungu batangira kuryihakana uzi na wa munyamakuru mugenzi wacu wagiye mu rukiko ati ndarandota ndya ndarandota ndya Kazungu amaze kumenyekana gusa birya ni ibintu byatunguranye ibintu bya Kazungu byatunguranye ahuriya muntu yageze aho yica bari abantu bose bikaza kumenyekana yarabatikije baratubwira yuko impamvu noneho barusubitse ari iyi biravugwa ngo inkuru yavuga ngo urukiko rw'isumbuye rwa Nyarugenge rwasubitse urubanza rwa Kazungu Denis byari byitezwe ko ruburanishwa kuri uyu wa gatanu ku itariki ya kabiri z'ukwezi kwa kabiri 2024 perezida w'urukiko yatangarije abanyamakuru ko nta rubanza ruteganyijwe kuri uyu wa gatanu tariki ya kabiri Gashyantare kubera inama yahurije abacamanza iri kubera mu mujyi wa Kigali ngo ni inama y'abacamanza nyine urubanza rukaba rusubitswe ku nshuro ya gatatu nyuma yuko mbere rwasubitswe ku itariki ya 12 Mutarama 2024 nabwo bikozwe n'urukiko rw'isumbuye rwa Nyarugenge ubwo byari bisabwe n'uruhande rw'uregwa ariwe Kazungu rwavugaga ko rutabonye umwanzuro wo kwicarana ngo rutegure urubanza Kazungu icyo gihe wakurikiranye iburanisha hifashishijwe uburyo bw'ikoranabuhanga ari muri gereza ya Nyarugenge afungiyemo we n'umunyamategeko we Maitre Faustin Murangwa ariko kubera abanyamaitre ndabakunda uruburanira umuntu wemera icyaha uba ushaka kugira ngo abigenze ate bari basabye urukiko kubaha igihe nibura cy'icyumweru ngo bategure urubanza ariko ugiye ubona uburyo ntuzaburanamo Kazungu ubundi buriya bamubwiye hari ngo bamufungure yabyemeye ubundi ntiyasabaga ko se yaburana mu muhezo ngo hari ibintu adashaka yuko bijya muri social media ngo hari ibyo azavuga adashaka yuko bijya hagaragara gusa icyo kibazo warumbajije nakibajije umunyamategeko nti kuki umuntu aba yishe umuntu abyemera yafatiwe mu cyuho n'ibimenyetso bimuhama warangiza kujya kumuburanira arambwira ati jyewe ntamuburaniye abandi bamuburanira ni ngombwa rero nifatira ifaranga hari ikindi se gusa hari ingingo ashyiramo zituma umuntu agabanyirizwa ibihano nibyo ariko noneho nko kuri Kazungu uziko rigiye ko Kazungu bamaje hari yasubije gutaka ariko igisubizo yatanze cyumvikanishaga ko ashaka kuba yibereye muri gereza ntabwo yibutse mu magambo yiwe ariko nk'aho ari byo yumvikanishaga kuba muri sosiyete arabona atakibikwiye nabwo ngo rero Kazungu ubwo yongeye gusubikirwa ubwo igihe azongera kuburanira nabwo tuzabibagezaho indi nkuru iravuga yuko hari umugabo wo mu karere ka Kamonyi wamaze amasaha 29 ari mu nda y'isi yabwiriwe n'ikirombe akurwamo ari muzima uretse urutoki gusa nibwo rwari rwakomeretse ubundi yaje ari muzima ubwo nguwo yageze amahirwe ngo akigera hanze yahise abaza ngo umugore wanjye n'umwana n'abana bari he ngo nicyo yaje abaza gusa ageze hanze ngende tayari munyaye ku mugore n'abana gusa uyu yageze amahirwe ni bya birombe nyine ubwo ni umunsi n'amasaha atanu yego inzara ntabwo yaba yari yagukubita ariko ubundi bo ya mu ndake bajyanamo ibiryo wari wajyamo mu ndake
kandi bapfunyika bakamanukana mibindi none zaho yarari mu ndake nisize yasiba ziti ndake none se niba byita ndake ndaza kubikura mwana cyo hanzumbire neza cyakiri simunda yisise sinda uko azirikare mu gihe bibazo simunda ake ndake ya metero 25 siba iyo kibaye kiri nise nibwo bihinduka banzumbire okay reka tugaruke ku ndake ucukura indake urambwiriye gisirikare urambwiriye ingiyo mu kirombe iyi ni indake atari yo uyu nguyu hari igihe wa mugani bajyamo batwaye ibiryo nabyo birashoboka kuko ntabwo ari bubone umwanya wo kugaruka hejuru kubifata hari igihe genda byitwaje wari wibajije ngo iyi minsi itanu ayimaze abayeho oya ni umunsi umwe n'amasaha atanu umunsi umwe ni mukeya cyane ariko noneho nk'aba ngaba bajya muri iyo myobo cyane hari igihe ajyana yapfunyitse ajyanamo impamvu niyo mpamvu rero nta n'icyo yabaye gusa hari mugenzi we wapfuye kuko ikirombe cyahise kimukubita kiramushwanyaguye hanyuma ku ndake ya gisirikare ho muba mubifite indake ya gisirikare iyo bifite urabitwara twagiraga ibyo bita duration ibikopu birimo inyama kwa super deep cyangwa se udufu dukora amazi ariko noneho ibyo ngibyo ni iby'igihe gitoya ariko indake y'igihe kirekire hari abantu inyuma baba batetse inyuma hanze atari mu ndake noneho sasa uba wifitiye ari nk'amahoro nyine yes igemeri yawe noneho hakaba abandi baje bikoreye ibiryo bagera kuri buri ndake usohorokamo baguha ibiryo winjira mu ndake yawe bakomeza ubwo iyo bageze barakomanga se babigeze oya ubu bumva kamem okay so ibyo ari byo byose uransobanuriye utsobanuye ku ndake zombi ibyo kuba nitaga ngiye ibyo mu kirombe na by'indake ubwo ntacyo ndakunda kamenye ngo iri atari indake ni ikirombe hanyuma rero uyu mugabo icyo wenda twavuga nuko bahise bazana imbangukira gutabarira mwihutana birumvikana ko iyo yacitse urutoki kandi noneho ngo yaje aruzanye mu ntoki yaje arutwaye mu ntoki uwo rero ararokotse gusa ikigo gishinzwe za mine mu Rwanda na n'ubu nayobewe impamvu batoroga na izinga ibintu byo gucukura amabuye y'agaciro ariko biriya bintu banza ni burayi bibagwira banza nta buryo hari wabyogana donc uyu nguyu sinabonye mu nkuru ntabwo nzi niba ikirombe kitari mu isambu ya nyina amabuye yabonetse mu isambu ya nyina byabindi se bambwiraga ngo leta ihite yatwara ntabwo bari batabibwiye leta icyo ni icya rwihishwa ariko leta sinakubwiye w'intendezi wari wikoreye igiti noneho yitura hasi agwana n'igiti agwanye n'igiti arebye hasi uko yakaguye abona utuntu dushashagirana asanganiza habo aracukura aragenda aragurisha amaze kugurisha aranywa arasinda arigamba ati iwanjye nahabonye zahabu abaturage bahita birukiraho barahatikagura leta nayo irabimenya iraza irazingira irahabirukana icyo gihe bahita bakwega isiporo n'abangaba kuko yari mu isambu ya nyina ubungubu kuba cyarababwira leta yarwo byamenye byari rwihishwa byari rwihishwa aho icyo kibazo wibaza nanjye ndakibaza impamvu ibintu byari rwihishwa bitarangira bikagumaho ariko bijyanye no ku ibirombe n'ibitari bya rwihishwa hari ukuntu nyine ujya kumbakiramo biranduye da uretse ko mu gitondo muri isanzuruza ukuntu twavuze njye na meki twavuze ngo urupfu muragendana iyo winjiye muri tagisi uteze narwo ruratega wavamo rukavamo aho ugiye muba muri kumwe kugeza isaha yawe igeze noneho burya umushoferi yakinguye umuryango w'imodoka ye aba akinguye ibintu bibiri umuryango wa gereza cyangwa wa sarikeye kimwe muri ibi avunguye umuryango w'imodoka ye yego abakinguye wa gereza kuko ushobora kugonga umuntu iryo joro kandi yakinguye yinjiye yego iyo ukinguye umuryango w'imodoka yawe uyinjiye uba ukinguye imiryango ibiri wa gereza cyangwa wa sarikeye ufite abantu ubwo buraza gutuma batajya mu modoka yabo bazitwara neza nyine ubwo ni ukumenya yuko nyine byose biba bishoboka kandi ni inevitable umugani nta kintu wabikoraho ngayo uko rero dusoreze kuri uno mupolisi w'i Bugande wishe afande we ndabona hano hari umupolisi w'i Bugande nawe niba icyo yapfuye na afande we kanze nkubwire uko byagenze
inkuru iravuga ko igipolisi mu karere ka Tororo mu burasirazuba bwa Uganda cyatangije iperereza ku irasana ry'abapolisi babiri barasaniye mu kabari umuto akarasa umukuriye akasiga ubuzima. Umuvugizi wa polisi muri Bukede y'Amajyepfo ni IP Moses Mugwe yavuze ko Inspector of Police uwo ni IP nanone Moses Okwere na Assistant Inspector of Police AIP William Otomo barasenye nyuma yo gutongana bapfa umuseriveri wo mu kabari umugore ko muri Peta mu karere ka Toro bapfuye umugore mu Mutarama saa 3 z'ijoro barwaniye umugore inzego z'umutekano n'umugore urumva uw'inyenyeri imwe yarashuye inyenyeri ebyiri bapfuye umugore bapfuye umuseriveri w'umugore ubuse uyu mu polisi mutoya ayibagiye ko afande aho arafande abo barangana iyo mungana mu mapeti akanyenyeri akurushi habamo no gupinganwa urabizi yuko hagati yabo harimo difference y'umushahara utarengeje 24 nkurikije wende naho ko bimeze habamo no gupinganwa wabona ziba zegeranye ati wowe nkawe kweru ntwara umugore gute kandi hari igihongo w'ipetrito yashobora kuba afite na appointment ishobora kubikora kuri wa wundi umukuriye buriya nabyo bibaho urugero nkabandi serija wowe uri lietona nkabandi IS nkwiye ndi maneko muri iyo koyi yawe kandi IS ntibimubuza kuri potinga na shebuja umukuriye mu ikoyi uretse IS sibwo hari indi poste yarusha fande gukomera ubwo nari ngo hayo izindi bazitanga bagendeye ku maranka hari ndakeka yego na PC ariko IS niwe usanga cyane areba na ingwe n'umukuriye kuko abareba ibifuti bye nkubwo urabona ariko bapfuye umukobwa ubwo rero ngayo ngo kuyamwishe nyine none se nakundi bapfuye umukobwa icyo bapfuye gusa nyine kiragayitse ubwo yagiye kujya mu rukiko ukuntu abakobwa bariho ari benshi beza ndetse umuseriveri gusa umusirikare ararasa yamara kurasa yagera muri mabusa kicuza icyo yabikoreye niko bibagereye ataragerayo ntago aba yari yamenye ububi bw'icyaha ubundi yarashe nge nahita mpunga kuko wakoze muri twiga ahakikisha yuko amasasa yamaze akayamarira no ku bandi ugasigaza miryawe badafite n'ikibazo kubera ko bari gukateye burundu kandi mpamya ko gereza yakubihira cyane ubwo ugomba gusigaza miryawe byo kwica niko bimeze so byatereka dusoze dusubye umwanya w'uruvugiro uruvugiro narwo mu kanya rugiye kuba rwicaye kuri ino studio yego muri ino studio nako nago studio hanyuma rero icyo naheraho mutera inkunga bwiza murabona yuko nari ntangiye gukakara ariko agakawa kangezeho mpita mpehera buriya nuko ushoreje ubundi nari gukomeza nkavuga rwose aka gakawa ndagakeneye mujye mwohereza agakawa ka buri munsi bibiri biri maha simbibure murakoze cyane mu bantu muza kohereza mu gutanga comment hagira umuntu uza kutanga comment ivuga ati viate agakawa kawe nagashyizeho kuri yandi voilà sms yo comment ndashaka kuza kuyibona muraba mugize neza kandi imana ibahera umugisha ariko munakore na like na subscribe ndetse munabishyaringe bigere ku bandi bantu benshi hanyuma ubwo vuga amazina yawe dufe hano yari rutagengwa viater agiye kuba ndi yuvuze ngo yari ubwo habari undi ugiye kuba ubwo ngiye kujya haraza haraza Denis so uyu yari Viateri nanjye ndi Shadrack niyo nsenga mukomeze kumererwa neza Imana ibahire mugire na weekend nziza by the way weekend nziza igiye gutangira bye.